bunyarutse ndetse ubwonko bufite imbaraga. Abantu benshi cyane bakunze kugira ibibazo byo kugira ubwonko budafite imbaraga kandi ugasanga baracyari bato. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe ibintu wakora birindwi, ibikorwa wakora birindwi kenshi ndetse buri munsi, bishobotse buri munsi, bikaba byagufasha gukomeza ubwonko bwawe, byagufasha gutuma ubwonko bwawe butera imbere mu buryo bushoboka. Ese ndagira ngo abantu benshi cyane bakunze kubyibaza uburyo iki bishobokamo, ariko ndagira ngo mbwize ukuri ko birashoboka ndetse cyane, ndetse nabyo uyu munsi tugiye kuganiraho muri aka kanya. Ese ni gute umuntu yabaho neza kandi akagira ubwonko bunyarutse, bufite imbaraga? Ikintu cya mbere, gerageza ushake iminota irindwi yaba 10 buri munsi ya meditation. Ikintu cya mbere, meditation. Reba ya masaha ya mu gitondo mbere y'uko ugira ibindi bintu.